Babu wa Fabu. Yes, yes, yes. Kulikuwa yumba neza cyangwa na kulikuwa neza. Eh? Ah, wanda kakaporo, ziko kafuka wa. Kaka, kakose, kateuko wakakum. Eh. Kwa jero makuru atandukanye urumvikana nta ku pacapaca wa mugani wa ya publicité nta kuzarira. Ubwo mwese rero mujye mudukurikije tuba ikaze birumvikana muri iki kiganiro kabisa kabisa. Tujemo kugira ngo tuganire ku makuru y'imikino agiye anyuranye. Mukanya kanyiza araza kutubwira ni iki kiri kuvugwa muri APR Football Club ko bazindutse bahamagaza igitaraganya ikiganiro n'abanyamakuru. N'abanyamakuru bari kukimihura kakanya tuvugana ubwo ngubwo arabitubwira uwo bita Kanyizo wa Kanyizo niho atubereye. Mukanya turaza kuba tumufite live. Yamaze kudutangaza ko yahageze. Yahasesekaye ubu ngubu. Ubu barimo kwibaza nyine bati komaoze. Ni byinshi byibazwa kuko masaha ijoro nibwo iki kiganiro cyatumijwe n'itangazamakuru. Ariko gitunguranye umva bahita bavuga saa mbiri mu gitondo ati turatumwe muhageze. Ndetse kandi nta n'insanganyamatsiko igaragaza iza kuganirwaho. Ubwo ni ukuza kubihanga amaso ariko tukaba tumufite mu kiganiro mu gihe isaha n'isaha cyaba gitangiye. Akaza kugira byinshi atuganirizaho ndetse kandi ibibazo biza ko bigenda bivugira ibiganirwaho hariya. Okay. Mugo rero tukaba twaje n'amakuru birumvikana yandatandukanye dukunze guhera mu kigano cyacu ubwo turaza kuva kuri ibyo. Tunavuga ku ikipe ya AS do Kigali ifite tombora mu kanya saa munani. Yes. Ejo twavuze urutonde rw'amakipe yatakaye kuri Champions League. Ntabwo ari yose AS Kigali yemerewe gufata. Ntabwo ari yose. AS Kigali ni ikipe iri unseeded idafite urwego. Urwego. Ibarizwamo. Niko babyita muri CAF. Izo kipe rero ziraza guhura none zifite urwego zibarizwamo. Nahoze ndeba urutonde rwazo nsanga ibyo bindi binini binini. Gor Mahia niyo yonyine nabonye AS Kigali yakagombye kugwaho tugagira icyo twizeye. Turaza kwivuga kaza kwivuga tukwisterenze tomboramo. Harya bavari abajya muri kimwe hari amakipe anga 8 niyo yakomeje 8. Oya wata 6 kuko no kuvuga ngo ni amakipe 8 yemerewe gutomboramo kuko ndi 8 bari ku rwego rumwe ibyo ngo muri iki kiganiro rero ubwo turaza no kureba birumvikana ni gahunda za weekend ibyo byose ariko ndumva twatangira twihanganisha umuryango na umunyamakuru mugenzi wacu Valentin Muhire rwose yitabye Imana rero mu ijoro ryakeye twabati Imana imuhe iruhuko ridashira. Kwa benshi baramuzi cyane mu bitangazamakuru bitandukanye haba irya leta ndetse n'iryigenga kuri Radio Rwanda kuri Radio 10 ahantu hatandukanye agiye hakora ubwo rero Imana imuha iruhuko ridashira nta kundi. Turaza no kuva ku ikipe y'igihugu Amavubi tuze ku gicu tuvugeho je kino umukino wa gicuti rawunganya 2022 na Congo Brazzaville. Muri iryo tsinda u Rwanda ruzaba ruhuramo n'abaganda bagandi bari kwitegura muri cani bazahura kuri 18 asigaye iminsi 10 ifunze bari muri Cameroon bamaze nk'aho bamaze gutya bamaze gupfundikiza imyitegurire batsinze Niger ibitego bibiri kuri kimwe bitatu ku busa. Cameroon yiragayika imbere y'abakunzi bayo mu minota ya mbere y'umukino. Igice cya kabiri bakomeje kwishyiramo abana bagira gute bagenda bareba bakamu ikipe ya Burundi mwirushanwa mu mikino imaze gukinwa. Iyo tuzi wenda twabona ko ikipe y'Ubuganda iri kumwe n'u Rwanda mu itsinda iyo tayari rwose imeze neza irubakitse imikino yabo bagiye bakina mu myiteguro barayitsinze yo ndumva ibiri barayitsinze umwe barawunganya. Ese niba batsinze Cameroon batsinze barayitsinze cyangwa baranganyije Cameroon Zambia niyo bakubise banganyije nibyo baranganyije kandi ahubwo bafite red card baranganyije kuko twatigiye turavuga tutsiye ikipe itanatsindwa kandi ifite ritme bayifatira kuri Zambia barayikubita Niger baza kwigira agatsimuzo ubwo rero ngibyo ngo ko iki kigano tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa bacu barimo Airtel rero biri mu kazi kose tuyishimira cyane. Airtel yatuzaniye gahunda nyinshi n'amapaki menshi harimo byose pake aho nta mpamvu yo guhitamo ahubwo byose barabiguha ibiki aguhamagara message internet uziko 1,500 ku kwezi bikujyaza urumva ko ngo nukujyaza byose ukaba uri birakuzuza nuba ngo waguha iminota utabasha kumara Airtel kuri Airtel akubwira ati iyo minota ntabwo uzigera ukupika kuri uwo murongo mu kwezi kose bakagukubita iminota 500 ku yindi mirongo akubwira ati wowe turabizi ushobora kuba ufite no ku yindi mirongo uvuga naho n'abantu mudiringa diruzinyuranye
kubita iminota 500 kugira ngo izarangire no kwangwa gukoresha ni buri minota 15 cyagahewozo ni connection yayo ya Airtel igenda nka karabyo kubita internet gigabyte 30 kugira ngo uzayikonoze biragusaba kujya ukoresha irenze ijiga buri munsi kandi abandi ijiga nabo nabikoresha by'umweru bibi ibyo ngo ukorero Airtel kugira ngo ugure byose paki kanda akanyenyeri 255 akanyenyeri 6 urwego ibazo byose bijyanye n'itumanaho bikemurire at once charimo hey ariko nongera kwibutsa mwese mudukurikiranye gira ikibanza tunga ikibanza ahantu heza muri iki gihugu ikibanza ahantu ushaka haba muri Kigali haba mu nkengero zayo haba ugesera kuri kaburimbo habaraza rusororo haraza zazindiro kwa bana inzira haba za kicukiro ahantu hose ushaka ikibanza ubuketiye ni Rwanda ibikubereyemo ndetse kandi ikibanza ahantu heza ho gutura kandi ku giciro cyiza ikagutuza habereye igihe tugezemo mu cyerekezo kuko bo bagutuza bitewe na map yamuze cyaki icyo wifuza cyerekezo cyishanyo mbonera amagara rero 0713 1414 ariko dukomeza twibutsa n'abacuruzi mwese ibicuruzwa byanyu mwabishyize kuri internet abantu bakajya babiguraho kumaho ushaka kugwa mu iduka kandi abantu ubona tekinoloji ari kugenda igana n'izi risque zo kwegerana no kwikubana bya hato na hato bisa nkaho bigenda bura covid duhaye amasomo menshi ni nawo mwanya kuko muri ibi bihe turimo ahangaha wagiye muri gumaho akadomo com ugashyiraho icuzwa byawe byanze kunze biragurwa cyangwa se birahahwa cyane kurenza uko umuntu yaba ari mu rugo wowe wiriwe kuri telefone wirebera amashusho ohereza ubutumwa ariko icyo gihe ubucuruza kandi kose urangwa itushyiraho bigufasha rwitubona umukiriya bivuba vuba cyane ko ari website ikurikira cyangwa se ari iduka rijyanye n'iterambere cyangwa se ikoranabuhanga rigezweho magingo aya ngaya gumaho akadomo com rimaze imyaka 12 mu burambe nk'ubu ngubu ngibyo rero ubwo mu kanya turaje twinjire mu makuru ku buryo burambuye duhera ku bo dusuza bagize ibihe byiza amasabukuru kirakitu twibuza n'ibyaranze sport ku munsi wa none mfite ikibazo ikipe izavana ubwo simbizi ubwo se ninga ntuzabisobanura iyo ikipe yamucikiye hano ikintu mbaje kiragoye kugisubiza kuri izi mikoro si ukubeshya kiragoye ni ubuhanga bw'abaganga imbaraga barutanwa noneho n'ubujiji bw'abakinnyi hari abantu nk'ubu bavukanye umugisha batajya barugwa kandi batanivuza abanyamuryango b'iyi miryango ishingiye kuri siporo ntibagire ownership y'imiryango yabo inteko rusange kuko bagira ububasha buri muri stati zabo bakubyaza umusaruro and there is no contact with his children anymore but he still loves them ni igikombe cyose gikinirwa hano mu gihugu cyane cya shampiyona aho nakinnyi baza bakuba bafite ikibazo cyo kubaga abanyamahanga bangaye babiri cyangwa batatu icyo gihe twebwe ntitwari gukina kuko nta mwanya twari kubona wenda ngiye numva bashyiraho nka batanu ukabibona mukabona biratinze ahubwo ni iby'abakiba ntabwo mumenya mujya mwibaza kuki bakunda nabo na bose ni abastar les joueurs se donneront 100% même à 1000% pour que ils rendent honneur ce club de Moko nicyo kintu kizagaragara umaye bazabona apeli isa nkaho ari nshya atari yo bari biteze mapambana azaba ari hariya bazarya ibitego niba navuga ngo nigitutse gurumaye vuba gukura mu apeli ubutumwa tuguha uduhera abayobozi ni uko utegereye aba ngo wegere aba ngo wegere aba ngo wegere hariya yicamo utabisha basomara sinda mu kanya ucungire ko kanyizo za kuduhamagara ikigano nyamakuru kishobora kuba cyatangiye cyangwa kiri presque hafi aho ngaho tudatinze rero mu makoni twifurize isabukuru nziza mwese mwayigize niba mwaravutse ku munani z'ukwezi kwa mbere mukurikiye City Radio mugire ibihe byiza barimo kwizera Temistock na Musaidizi Jean Dodie Musaidizi ndumuzi Musaidizi aho hari igasoge wirabura ni umukunzi wa gasoge iri kumwe n'umisomye yibera hanze y'igihugu Musaidizi rero abantu b'igasoge boherereze message nziza kuri yari mwitengeje nemwitegeye nawe ndukurinda mutse eh uramuzi ukurinda mutse abara bakina ikinamico naringize ngo niwe Musaidizi yana bam ukisimbizi ariko mbona kure kumbona ari umuntu mutara Musaidizi Jean Dodie umuntu wabaye inyuma ya gasoge kirekire cyangwa niwe byanashoboka cyakoze muri Rainforest byanashoboka ntabwo nyine nzi amateka yandi namumenye kugira gasoge iyo nayo kuko niwe muremure muremure wirabura nuwo rwose niwe eh Musaidizi Jean Dodie yagize anniversaire avutse ku munani z'ukwa mbere na Twizerimana Jean witwa Nshuti Nepo na Rwagasore Principe n'umwizi Yvonne na Birahamye David witwa Jude Musafiri na Nkusi Frank na Gatera Tom witwa Alex Rwigema witwa Nkunzimana Poncier na Urimine Kagarama hari n'umukobwa mwiza cyane witwa Umuhoza Joy uyu nguyu ndaza kumwereza ubutumwa bugufi we muri telefone ye personnel na Modeste Bijuru na Migisha Prince na Bright Rutagera n'uwitwa Selinka Christian Cyubahiro na Habimana Jean Damas neza Delice na Flora Kayitesi Mishimwe Marie Ange
kwagira mu ngo bashaka Claude n'umuntu atanzwe cinetia no gukora ndamuhereza atanzwe cinetia n'umuntu mito wirabura kabisa wirabura ubundi je kubera ko nkunda inzobe ntabwo ubundi nkunda kubona ko umukobwa wirabura ari umunziza cyane ariko yo aganzwe cinetia happy birthday umubyeyi ari ne bijou sizo no hari undi muntu ufite wagize ya mfite ndagije imana Eric ukora mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda n'umukunzi wacu aradukurikiye harimo ishimwe Marie Ange akora hano hafi n'umutonyera hano hano hafi gatoya Nzo kumunyereka n'ibisoka naza kumukwereka akaza kandi na Richard Kwizera ugenza aca umunyamakuru Richard Kwizera se yes umukire fracture ko ari yanjye eh fracture rero tu gere neza ataza kujya mu fracture niwe doye rwose bavutse kuno munsi yavu bavukiye rimwe abo rero no mutaramu witwa Jacques Anquetil uyu nguyu no munyonzi batwarwa igare nk'abigize umwuga yavutse ku ya mbere mutarama igihe cya 1934 aza gutabaruka ku myaka 53 y'amavuko hari 18 ubushyingo kw'igihe cya 1987 ni umufaransa rero wamamaye cyane atwara Tour de France niwe muntu ubundi mu mateka y'isi watwaye Tour de France inshuro eshanu bwa mbere nubwo nyuma bitwa ba Eddy Merckx na Bernard Arnault baje kuzaritwara uyu mwongereza ntari hafi yaryo uyu Chris umunyakenya Chris Froome wanyuze muri Kenya South Africa ba mu mwongereza ubwo Eddy Merckx uyu Jacques Anquetil wavutse ku ya mbere mutarama 34 yaritwaye gatanu muri 57 yongera kwitwara inshuro y'inyikurikiranya hagati y'itaratu na rimwe n'itaratu kane yarazwi cyane mu gusiganwa wenyine cyagiye barimo gusiganwa n'isaha gusa urabizi igihe umuntu ahaguruka kuko niyo mpamvu bamwise Monsieur Chrono mu Mufaransa bamwitaga Monsieur Chrono isaha nyine no chrono bitewe n'uburyo yigaragazaga hari n'igihe yigeze gutangaza ko azambara jazz y'umuhondo ya Tour de France ku munsi wa mbere ntayitakaza irushanwa ryose yarabikoze yabivuze mbere ariko nyuma aza kuzabikora nabyo abigeza ni umutaramu rero akaba nicyo twavuga yaje rero kuzagezaho aratabaruka birumvikana ntabwo akiriho mu buzima bwe bwite yari umuntu wakundaga astronomi yigeze no gushyiraho icyifuzo ko yashakaga guhura n'uwitwa Yuri Gagarin uramuzi Yuri Gagarin n'abandi bo muri mu cyogajuru ni Sputnik cyogajuru cy'aba cy'aba Rusiya cyagiye mu kirere bwa mbere Yuri Gagarin yavugaga rero ko yumvaga kwanza barahuye yahuye na Yuri Gagarin yaravuga ati mu bintu byanshi bisharimo guhura na Yuri Gagarin ko ndumva rero yego yaza kuba ariho yari kubageza anniversaire ariko malheureusement akiriho yaje kugohera yazize kanseri y'igifu muri 87 iruwen yaba ko yagize anniversaire kimwe na Adrian Mutu wavutse muri 79 tariki nk'iyi muri Romania umutoza wahoze ukinaho ntabwo yahiriwe ati igihugu Romania y'ingimbi yes gusa kandi yanikoreye n'inzoga yitwa Mutu icumi ikiri mu kipe ni energy drink hariya muri Romania yigeze no guhanwa bivuga ko yakoresheje imiti yongera ingufu nicyo kintu cyamushegeje cyane ndetse kandi uzi ko byarangiye ariho ari wuriho yaciwe amande aba ari wiyishyura aba ari unayishyurira ari wiyishyura biza kumushegesha cyane Adrian Mutu uve muri Parma jya muri Chelsea Romania igihe kinini nigeze no gutorwa ishuro yenye karwe mu kinyi w'umuhanga mu gihugu cya Romania bivuga ko aza ku mwanya nk'uwa gatatu mateka Romania nyuma ya George Popescu na Jojaki mwenye mani ubarusha uyu nguyu abantu bakomoka muri Romania tumva yaza ku mwanya wa gatatu kuko Romania yagiye igira abakinnyi bakomeye b'abahanga barimo nyine uyu Jojaki ariko ni Maradona wo muri Carpathians Maradona wo mu misozi urunana rw'imisozi ya Carpante ruba hari muri Romania haza kujya witwa Christian Chivu wari myugariro ariko siko ari byo yari myugariro icyo gihe ariko bavuga we na Adrian Mutu ndi wamenyekanye cyane Chivu yagize ikibazo cy'imvune ariko Chivu yatwaye Champions League muri Inter de Milan ariko na Jose Mourinho kuri gatatu Adrian Mutu aza nyuma yaho gatoya ariko Adrian Mutu yaje kumenyekana kuko ari rutahizamu bivuga ko rero Adrian Mutu niwe mukinnyi waba warahanwe igihano kiremereye mateka y'umupira w'amaguru ku giti cye miliyoni 15 n'ibihumbi 200 uyu ngo yarazize iki kunywa iyo kiyobyabwenge iyi miti yongerera ingufu umubiri
yobita sibutramine ari muri Fiorentina icyo gihe undi wagize isabukuru ni yitwa Stipe Pletikosa n'umunyezamu yavutse mu 1979 nawe n'umunyakorwasiya wabaga ari umunyezamu Stipe uramwibuka no mu kipe cy'igihugu ya Croatia yari tayarinze nyuma y'igikombe cy'isi ya 2014 Stipe Pletikosa harimo n'uwitwa Johnny Utaka yavutse nane na kabiri tariki ya 8 za uyu munyanigeria kimwe kipe nka za Rance ukuze umuvuduko waca ku mpande cyane ku mpande kuri karindwi burafite n'umwene wabo ubwo niwe mukuru Pitutaka Pita Utaka uyu nguye ugiye namumenye cyane ari muri Rene ndavuga John uyu turi kuvuga wagize anniversaire John Utaka ishuri ry'umupira w'amaguru John Utaka Football Academy yarabizi cyane ndumva na Monaco yakiniye na Rance na Rance kuri finali y'igikombe cy'isi cyaryarira oya kuko nta gikombe cy'isi yakinye ndumva ntacyo ndumva ntacyo ahubwo hari David Silva yagize anniversaire ujye umubona David Silva uvuye muri Man City ari muri Sociedad niyo yagiye ariko amenye ngo cyane muri Man City we yakinye mu gihe cyiza abafana bamukunda muri Manchester City niyo yakomeye cyane umunye moso kabisa umupira wumva ku kirenge cyo ko yigaragaje muri Valence Man City timujyana uza mu passe ariko bamwitaga Merlin impamvu bamwitaga Merlin bajya no kusahuka Merlin suramuzi menye utagira ama filimi Merlin hari filimi yitwa Merlin n'urusobe rw'amafilimi rukurikirana rw'amafilimi urimo akana gato gakoresha ibintu meze nk'amaji gashobora kureba nk'irukuta kugasaduka cyangwa gakura nk'ikintu n'imbaraga kiri nk'ara hirya akaba kije nk'umuntu Merlin niko bamwitaga Eri Mago bajya gusa bajya kureshya kuko burase na muye ntiyari na muremure cyane ubwo ngubu nubwo nabonye bayi mu David Silva uko rero uziko afatwa nk'umwe mu bakinnyi b'abahanga babayeho ngo mu mateka ya Manchester City bona ba Aguero ba Colin Bell ba Petr Trotman na Billy Meredith ubwo rero no muri Espagne ari kumwe nabo mu bihe byiza bagize birimo bya bikombe by'isi n'iby'uburayi batwaye ubwo rero ni ukuvuga ngo n'umwe mu bakinnyi 13 bakomoka mu gihugu cya Espagne bahamagawe inshuro zisaga ijana turavuga David Silva yujuje isabukuru imyaka 35 today yujuje ibitego 35 urwego mpuzamahanga amateka y'ikipe y'igihugu ndavuga mu rwego mpuzamahanga 35 bura David Silva bivuga ko yaba ari uwa kane mu gutsinda ibitego byinshi amateka y'ikipe y'igihugu ya Spain yego ndumva nicyo mvugaho akaba n'uwa kenshi n'uwa n'amapasi 29 byari bitego mu gihugu cyabo ariko bano umuntu umutipe n'umuhanga giye mu ndumuntu ufite statistique mu kipe y'igihugu abaroze kugira ngo ni umukinnyi wo hagati usa nkaho asatira ariko akaba aza ku mwanya wa kane mu gutsinda ibitego akaza ku mwanya wa kabiri mu ikipe y'igihugu mu gutanga pasi zibyari bitego kwa yatanze pasi 29 zabyari bitego urumva inshingano ze zo guha pasi abatsinda ibitego yarazikoze anarenza ahubwo none atsinda ibitego ni ukuvuga ngo ni umukinnyi w'umukinnyi rurangiranwa cyangwa se w'amateka niko umuntu yavuga ko akenshi yagiye usaba gusanga umukinnyi n'uwo hagati ariko nta impact yagize mu mukino we cyangwa se w'abandi ngibyo rero ubwo turaje turebe n'andi makuru agiye atandukanye birumvikana nari mbonye Kanyizo iratwereje ubutumwa ko twamuhamagara araza kudamagara mu kanya ariko yatubwiraga ko muri APR kwari ukumurika abayobozi bashya ni ukongeramo amaraso mashya mu buyobozi aho rero umubitsi vice president na SG ubwo rero umubitsi ni Lieutenant Colonel Emmanuel Mutebuka SG Mushya ni Sam Michel Vice President Brigadier General Vice President Brigadier General Firimo Bayingana President cyangwa se Chairman ni Afande Mubaraka uruvuze ngo President ninde Afande Mubaraka ariko n'ubundi twe twavuze ko ari we president nuko bagiye babihakana bavuga bati bite kuki muri gushaka kugera kuki agiye asinya ya cyatangaza tweze gusoma n'urugero ngo vice president wa APR ninde ni vice president wa APR ni brigadier general Firimo Bayingana hanyuma team manager akazamurikwa team manager akazamurikwa mu minsi ya vuba tugomba kujya muri kuko tukamusakisha amata vice president wa APR bari umuntu munini cyane brigadier general munini ubwo rero
afande Musemakweli se rufite uno mwanya wa vice president inde afande Musemakweli se rufite umuna mwanya wa vice president muri APR vice president oui tazakora ibara niwe wari vice president ahubwo niwe wari chairman mbambe president nyine w'iki ya nibyo kubwo president ni president ni afande Mubarak niwe rero warusanzwe ariho gari vice niwe warusanzwe ari vice muri icyo gihe cyose yinjirije afande Musemakweli Jacques kanyizo narakosoye ati SG ni Masabo Michel ntago ari Sam Michel kaho ubwo bamukubitira maho ngaho arimo kwitiranya ibintu ahari ya nuko rero byifashe indi myanya rero isanzwe nta cyahindutse Numvise neza n'iryo zina kuko tugomba kuriboroka kuko rizaza turi gukenera kenshi iryo rya vice perezida vice perezida vice perezida nako vice perezida ni brigadier general Filemo Bayingana brigadier general Filemo Bayingana Filemo Bayingana dusubiremo twumve kugira ngo uriboroke brigadier general Filemo Bayingana Okay. Ni vice president w'ikipe ya APR Magingo ya muri komite cyangwa se mu bamaze kumurika kwerekanwa imbere y'itangazamakuru mu kiganiro cy'itangazamakuru nitwa Filemo Rishuwa yes mu butumwa kanyizo yatwoherereje akaza kuba abigarukaho abitubwira mu nyuma cyane ko kurongo ari bwo bagitangira mbabwira ko isi gimushya mubaze neza kuri vice president ataza kuba yibeshya impamvu ndi kubikubwira iko ya tukureba ko nafite iryo ranka bayingana Filimone okay birashoboka wambonye ubwo rero SG ni Masabo Michel Masabo Michel ko atagukubitira ranka SG ashobora no kuba umusivili Masabo Michel ubwo akaba ari we ariko zero munyabanga nabo ngo bazagukubitira ranka binuze umwanya nk'uwo reka pirimenye kihemba neza niyo kipe hano mu Rwanda waba urimo uzimuka waba uzira umuzi none se uyu nguyu bagennye urumva atagomba gukora izi nshingano nk'uko zisabwa uyu wagenwe niwe ugomba kubanza gukora izi nshingano ubwo niyo mbaza ese nti abandi bimeze bite oya gihe nicyo tuba tukubwira uri kumbwira ngo simbyumvise neza kuri vice perezida ndacyafite ingingimira ese warambwiye ngo waribonye brigadier general Filemo Bayingana Filemo Bayingana kanyizo akomeza tubarize neza azi kutubariza neza tubwire nyine hari details ziba zikenewe ushobora kuba uri muri APR wenda ukaba ari warahoze wenda nk'umusirikare cyangwa uri we nyine byose ajya bishyiraho tumenye ni umuntu uri an activite ni umuntu uri retired ni umuntu ufite irank exact rihura ibintu byose tumenye na uwo MSG niba ari umusivire cyangwa ari umusirikare nivuga ngo ari detail nyinshi tutabonye ubwo araza kuziduha cyanze bikunze mu kanya yitwa Bayingana Filimone rwose byaba byiza atubwiye niba ari umusirikare nyine uri an activity cyangwa se yarahoze akaba wenda ari retired aho hantu adusobanuye neza ko tuba dukeneye gutanga amakuru ariyo aho n'impinduka zawe muri APR rwo umuyobozi akaba yabaye afande Mubaraka n'ubundi yarasanzwe ni amasiriki nitubona ko ari we uyoboye ahubwo ugenda nuko bikonfirima ko n'imbere y'abanyamakuru vice president akaba ari Filemo Bayingana nk'uko wari tubwiye umubitsi umubitsi twongeye turebe ni Lieutenant Colonel Emmanuel Mutebuka okay tumva ari ibyo ibindi ari biduha kuri telefone mu kanya aho n'impinduka zari ziwe mu ikipe ya APR Football Club navuga ko ari ugushyiramo amaraso mashya ingufu nshya bita amaraso mashya n'ingufu nshya cyo kinyarwanda umuntu avuze ngo amaraso mashya nabyo simba mbyemera ndabaza kanyizo ibyo bibazo byose dufite cyane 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 nari nkubwiye ndamubwira kugira ngo aze kudufasha
n'amazina ushobora gusanga wenda ntabayingana ariko afite irindi yes ngibyo ngoko ubwo turacyari mu kiganiro cyacu cy'imikino n'imyidagaduro no ku 88.3 City Radio mu kanya turaza kugenda n'andi makuru yo ni menshi agenda avugwa ariko dushimira abafatanya ibikorwa bacu barimo Magasin Bricotech abangaba bafite ibikoresho byose bituruka mu Butaliyani bya by'ubwubatsi n'ibikoresho byo mu nzu nk'amafurigo ameza kirakito ibikoresho byo mu Butaliyani ikibizwiho nuko biramba birama rwose ukazabana na by'imyaka niye nayindi Magasin Bricotech bari mu mujyi wa Kigali hateganye naho ZDMIR kera ariko ni hakurya y'umuhanda yaho birumvikana camo uwo muhanda hariya hafi na City Radio kuri Avenue de la Paix uwo muhanda niko bawita ariko wanabahamagara ku zindi nimero kuri nimero nyine bakubindi bisobanuro we wagira 0782 yo nibiri 49 62 26 kubitemo na ka kantu ubwo super nabo bati turi tayari tuzakomeza tubare ku bikoresho by'isuku ziko super burira tuyoboye cyane hygienique papier mouchoir serviette tutwara vivuye ariko bazanye n'akajerikani ka litre 5 karanguza 3000 by'amanyarwanda karimo isabune isukika yo gufura yo koza yo kuza amamodoka gukaraba kira kitu urumva ko rero ni nk'agashya super bazanye ahubwo ishaka nko kurangura ibintu bya super cyiza cyabyo ufata igikoresho kikwegere cya super ukareba hariho nimero ibyo ugahamagara ariko bangi eh cyane nongera kugutse umuntu ushaka kwiga gukina filime jya muri hariya mu kwa makuhariya kuri kwa Rubangura Vedaste hariya kuri etaje ya kane ukazamuka muri kane muryango wa gatandatu IBTC Film School bakwigisha gukina filime ukavamo ibintu bimerega bitunze abantu benshi cyane baruvuze ngo nari mvuze nti uze kuzamura ka kantu kandi kumwimerere kera kaboro koma uze kanya gato cyane ubwo rero makuru turaje duhite tuyinjiramo duhere kuri izo nkuru zose zingenzi twa tuzimvise no ariko tugiye guhera kuri Kigali tubibutse ejo twavuze amakipe 16 ariko ntabwo yose ya Kigali yemerewe kuyatomboramo umunani z'ibikoko kuko z'ibikoko gute kubera amababazi kurikije bitewe n'amateka yazo yes ubwo rero twakomeje n'amakuru agiye atandukanye ndimo nkubwira ku ikipe ya AS do Kigali yes ikipe ya AS do Kigali unayimbwiraho ubwo tunagaruka ku mazina y'abayobozi bashya mu ikipe ya APRFC uyu nguyu bayingana natwe mumenye umuyobozi mushya wungirije muri APR abayobozi ubwo ari muri Marine FC hanyuma kandi yanabaye na SG yabaye na SG wa APRFC mu isezo y'97 mu mwaka umwe 97 yes kabikuno umuntu afite uburambe se urumva rero ko agarutse mu rugo cyangwa se agarutse mu byo nubundi yasanzwe akora mu izishingano zimwe na zimwe ko muri za 2008 muzi akuriye mu Marine noro nk'ingabo zirwanira mu mazi urumva rero yaje mu ikipe APR n'ubusanzwe nubundi yigeze guhoramo nka ikipe APR nari mvuze nti yabaye SG wayo 97 ubwo akaba aje noneho ari 98 akaba rero noneho aje ari vice president akaba yarabaye president nk'uko yavuze w'ikipe FC Marine oya mujye nkubwira wawe uri kumwe ikipe FC Marine nyine ubwo nayo byarabwira shuka kuri bayo ariko ndakubwira no Marine nka Marine nka Marine bita Marine Legend Force nibyo ngibyo ngo tubifurize rero ikaze nyine mu buyobozi bwa APRFC kanyuze araza kubiduha 97 ari SG bano bazamana nibyo ngibyo tujye kwikipe ahubwo kanyuza ze kudusobanurira SG yaba ari umusivile cyangwa ibyo byose kuri telefone burana barimo kubishyira hamwe aranga kuza kuko arabizi ko twabimubazaho niko bimeze
si byose twaje muri Kigali twaje muri Kigali ari Kigali atombora uyu munsi sa munani mu kadomo wa Kigali ame ikipe bazahura aya na marushanwa ya Afrika ari Kigali niyo kipe isigaye mu Rwanda kuko APR bari bajyanye APR garukira hafi cyane nk'ibisanzwe nibimenyerewe aba bayobozi biyongereyemo icyo kintu bazi bakizi kugira ngo barebe haburi iki musanzwe hakorwa iki sahubu kuko kugira ngo barabizi nabo kuko gahunda zihora nokuba ngo inshingano cyangwa se intego zibari zimwe buri mwaka kuza kugera kure mu marushanwa mu matsinda cyangwa se kugera kure hashoboka mu marushanwa nya Afrika ariko hari ntabwo ari kurashoboka kugiramo kwikubitira nibyo narimo mvuga nti ishinga intego babihaye nka ekipe nuko ibikombe bya shampiyona baba bifite ari byinshi bagashaka kuza gukina kugera kure hashoboka mu marushanwa nya Afrika ariko bikarangira n'ubundi batageze aho bifuza cyangwa se batageze abantu bari babiteze aha rero nyine nkuko rivuze ko batese aba bayobozi bashya mu ikipe ya APR ni ikibazo gufasha ese baraza kureba niki kibura kugira ngo ibyo byose wenda baba biteze cyangwa se baba bifuza bize kuba byagerwaho uko rero ibyo twavuga ikipe ya AS Kigali uyu munsi hari tombora amakipe yavuye muri Champions League yemerewe gutomboramo haraye temerewe nka Jwaneng Galaxy ntabwo bashobora guhura ni ikipe muri Botswana hamwe ira kipe basezerwa kambere urapfa itukomoka yo irimo ikipe ntoya Young Buffaloes yimirimo hariyo bita AS Boengidi Boengidi yo muri Gabon ntabwo irimo nayo ntirimo yasezerwa na Tupis Capabidjo muri Cote d'Ivoire ntirakora izina ntabwo irimo ahiri Bengazi yo muri Libya bavuze ko nayo ari nto ntabwo itombora Stade Malien nayo yantunguye nayo ntabwo irimo biterwa nuko ziruka kugana mu matsinda na Sony Depo nirimo bivuga ko ikipe ya AS Kigali nayo iri mutombora hagati nayo ubwo ni ntoya rero nayo oya twe turi kuvuga izindi zavuye muri Champions League turi kuvuga kuri decide hafi AS Kigali nayo iri mu kipe umunani twakwita nk'ibikenyeri yo muri Confederation yo na Saritas na Coton Sport na TAS Casablanca na AS Kigali na DRF na Namungo na Monastir na Napsa Stars na Blom Celtics cyangwa Rivers yari yose yakomeza aho ngaho tombora rero ukwiza gukorwa amakipe ane bambe umunani ya mbere muyamanutse sinzwe muri Champions League aratombora umunani ya nyuma yo muri Confederation yakomeje AS Kigali bagwa gutyo abantu bihangane imvugo turi gukoresha ni yoyo twabuze iki kinyarwanda twakoresha ariko nubwo ngo yo bafata amakipe bakareba bakavuga ati izi ningwiza murongo reka tugiste nka gutyo ukurikije andi makipe nakaba ati rero izi nizo ziri butombore ziri ubwo rero nuko bimeze ubwo bakaza rero gutomborana biva ngo AS Kigali ifite limited options na makipe umunani yemerewe gutomboramo ese murumva iri butombore ikwiye gutombora iyi hari Raja Casablanca yasezeye muri Champions League ariko bazi uzasezerwa ari 16 bafata umunani zikomeye muri zo 16 bazihaye amanota bakurikije ubukana bwazo uko zimaze igihe zitwara iyo zasohotse kuri ano marushanwa nyafurika baravuga ngo iyi ni iya mbere iyi ni iya kabiri iyi ni iya gatatu iya kane bagera ku 8, 9, 16 ariko AS Kigali yemerewe gufata hagati ya 1 n'8 kuko nizo ziba zifite amanota simba utabyumvise ndimo ndabyumva cyane ubwo rero AS Kigali idatomboye Raja Casablanca yo muri Maroc umukino wo kwishyura uzabera i Kigali kuko ni irushanwa ryayo yatombora Primeiro de Agosto yo muri Angola cyangwa Nyimba yo muri Nigeria cyangwa Sfaxi yo muri Tunisia cyangwa Nkana yo muri Zambia cyangwa Sante Kotoko yo muri Ghana cyangwa se Gor Mahia yo muri Kenya Gor Mahia kwayishyize muri ayo makipe kuko n'ubusanzwe ni imwe mu makipe nibura irimo yigeze gutwara irushanwa rya Afurika yigeze gutwara iki gikombe sinibuka umwaka ariko ni mbere gato ya 90 uretse n'ibyo ngibyo kandi iyo narebye mwana ma ekipe yose usanga nayo imaze igihe ijya mu matsinda ibyo nangiye kuvuga ibyo ngo ubwo nuva ngo izo kipe urazumva ute rero aya ma ekipe ni amakipe yose y'ibigugu ariko iyo urebye iyo twagaho twese bavuga tuti Gor Mahia Gor Mahia niyo bisa naho rwose AS Kigali ishaka gukubana nayo kuko ntago wayifuriza kuza gutombora ikipe nka Raja Casablanca cyangwa CS Sfaxi ikanagusubira urumva ko rero ahangaha mu ayo makipe umunani Primeiro de Agosto nayo ntabwo ari gutya nkanayo twari turimo tubivuga uyu munsi kugira ngo ubyumve neza nko muri AS Kigali nta mukinnyi urimo wakina muri Wydad Casablanca wakina muri Primeiro de Agosto
Jufu jite mwuramgira wu ucheka wachina wapa kuchinayi. Haa. Chorosh. Mm. Wachina mwure nyimba. Haru utechereza. Mm-hmm. Mwuri CSS faction. Oya. Mm-hmm. Wachina bizo wenda zaayi wachina. Haruko wadizindi mwana baba atombura mwuri. Mm. Mwure sigari mwa wachini wa shwa kuchina mwuri goro mahia. Ego. Kani wachini wa shwa kuchina mwuri platinum se. Abantu babonye platinum yagirwa na Simba bibagiza ko yakinyi dafite abakinyi bane babanzamo bapimwe covid. Nibyo kintu cyonyine bora cyabakuyemo kuko ino kipe ya platinum yari yatsinza rero turi kipe muri bita Costa de Sol. Isu mupira muri Zambia urayizi bamwe muri Mozambique. Ikubitira muri Mozambique no muri Zimbabwe. Ikubita Simba umukino ubanza baje mu kino kwishyira abakinyi bane ni benshi babura kuri rayina. Kuri ayo mayiki babanzamo bane bo mu myanya y'inkingi z'iki ni benshi nko Platinum rero niyo ndi kwibaza tugire tugire Platinum ya nayo bakina Platinum bakina bakina genda kubengo ni goro mahya nabonye moyo nyine nkana Mkana ni ikipe twari tubivuga ku munsi we tuvuga tuti no mukino mwe ya Kigali yakinaho kuko tuzi neza twese yuko maze imyaka n'imyaniko idatsindirwa mu rugo ni ikipe yose mazembe yageze inshuro zirenze imwe bino ikipe ni byose byagezeyo biranga ubwo rero no kuvuga ngo byanze bikunze ikipe ya Kigali bizakina izacungira mu rugo kuko hanze yasohotse ikina na Orapa ikubita bitago bibiri Goro Mahia niho honye nibishoboka niho bishoboka birashoboka no muri Kenya bakina Kigali bagakina ari Kigali rero ubwo muyigire ku mavi tombora ni mukanya saa 8 twe mu kigano cya saa 12 z'umugoro baturaza kwa tubabwira aho izerekeza kuri 14 z'ugutaha kwa kabiri ese ni muri mu barabu cyangwa ni mu karere noneho ikindi ugomba kongeraho ko muri Ghana n'urugendo rurerure nabyo byongerera muri Zimbabwe yego ni rurerure ahashoboka twa impamvu turi kwifuriza haba mu kibuga no hanze yacyo n'ubukungu n'ubukungu ni byose kuko muri Kigali iramutse itarengeze mu matsinda kugira ngo ntibyahishe gishuru cyane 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 kuko bashemo menshi Casablanca cyangwa za Sfaxien none ndwa rugendo rukuba kuko ku mahirwe ya Kigali wagira ngo yari yasenze cyane cyo nyine kwitombora i Kampala na mahirwe igize amari kongera gatombora i Nairobi ya barandi yandi ndazisubiramo ni ikipe umunani yemere kuba yatomboramo ni Raja Casablanca yo muri Maroc Primeiro de Agosto muri Angola Enyimba yo muri Nigeria Sfaxien yo muri Tunisia Asante Kotoko yo muri Ghana Platinum yo muri Zimbabwe Nkana yo muri Zambia no Gor Mahia yo muri Kenya ngizo yes ubwo rero usana ibyo twagiye na Asante Kotoko nayo Asante Kotoko nayo iramutse itomboyeho byibura yagenda yizeye ko ishaka kugira uko ishimaho kwa Asante Kotoko yirebye ntago kiri ya kipe twahoze tuzi yo mu bihe byashize ni ikipe isa naho igenda igabana ubukana gake gake na nubu ngubu sinzi kwenda buri wayumva igana mu matsinda cyangwa se igana muri kimwe cyakabye kirangiza muri Champions League ni ikipe kuri ubu ngubu nka Asante Kotoko yikumasi hariya muri Ghana isa naho rwose igenda isigara ku izina gusa gusa hagatanga icyo twagiye duhurizaho twese niki ni kubijyanye n'umukinire cyangwa se imikinire ikipe ya AS Kigali ku izina iyo urebye usanga muri rusange bafite abakinnyi bakomeye ku rwego rwabo ariko guhuza umukino gukina nk'uko bigombwa bisa naho bigomba kuza kuba ari cyo kintu ishaka kuza kubagora kw'ino mikino bazahuramo n'amakipe umunani yes ariko dushimira abafatanya ku rwacu barimo iyi ni Tekno hariya hafi na City Plaza ya Gatoya bafite telefone nziza zishobora kugira Android nk'iyi 10 na memory y'ijana na 128 gigabyte mva ko tal izi telefone ntacyo zitabika kubika ibintu ijana na 128 gigabyte iyi telefone irabika pe hakaza muri K&M Sports iduka rya mbere ku bikoresho bya siporo hano mu Rwanda tubita ba mbere kubera ko nibo bonyine bajya i Burayi bakazana ibikoresho bivuye ku nganda z'i Burayi hateganye na hotel Okapi ku ganda k'amabuye hano mu mujyi wa Kigali Inganzo Pottery baguha amasahani amatase n'amasoro by'ubwoko bwose bikoze mu ibumba uzi aho bakorera hariya ku Gisozi yereka ku munara hari cyangwa se ku cyicaro gikuru
inyamata hadi ya musia gari mukanya turaje rero nandi makuru. Yes, ubwo rero twakomeza n'amakuru atandukanye dusoza ku nguru zimwe twavugaga. Kanyiso niwe wamubonye kuri telefone wamubaza byinshi cyane. Ko nawe twatumbwiye ko mukanya. Kanyiso, minota 7 dusigaranye mbere yuko tujya mu yandi makuru, tubwire uko byifashe aho mu ikipe ya EPR. Ari kugira ngo twibukose ro gato kuko hari yakubwiye ko ni vice president ari brigadier general yabwiye ngo ni filimu bayingana ariko ni filimu iyi. Kino niyo confusion twari twagiye kuzana muri Marine. I'm going to go to the house. Muhanda munini bonona no gutazi banza bikanya ishyizagaragara ko ara kwa mumazindiro za masizi burahaza ara wita kwa bana y'inzira ndahaza zinduruka na masizi nyine hamwe umuji ufite wose imbere yawe ubona wawe uhitegeye neza cyane wateye hari yakoko nibanza byiza cyane rwose berere zinduruka na masizi kuri miliyoni 12 kibanza bifuza cyose cyo guturamo kandi ahantu hari vyu nziza cyane rwose ubwamagara KTN Rwanda kuri 0711 314 14. Tunga ikibazo nicyo nini bamubuze se kanyizo ndabona atayemo yigaragaza ariko nkubutsa ko watunga DSTV 40,000 ukagwa mote kodere n'ibindi bikoresho byose warangiza bakana guhabonema y'ukwezi kagire ba masosipoti n'amasheni za internet movies Ishari Company Limited bakakubwira ati ngo tuguye ku computer ukeneye ariyo yose guhera ku 2020 kuzamura biterwa n'ubushobozi ni ruguru inkuru nziza ku muryango ubanza hari mugenzi wacu watweje ubutumwa bitaba imana uramuzi bitaba imana umunyamakuru gukora ku nkora mutima radio yatubwiye ati Musaidi Zero bavugaga ni wenyine usigaye muri Amerika ubona wambwiraga igize anniversaire Musaidi Zero ni n'umukunzi ngo Rayon Sport cyane n'umureyo nagasuki gumaho akadomo kombe y'uruga rwa internet umucuru abacuruzi b'abashapu bamaze kumenya ko hari iryo soko iri ni isoko w'ibintu byawe bishyire kuri gumaho akadomo kombe kugira ngo umuntu ufite application muri telefone ya gumaho shop agura ibintu yita ubimugereza mu rugo nta bindi nibwo bucuruzi nibwo bujyanye n'igihe mureke ibintu bya pacu pacu abacuruzi bari digito barakenewe mu gihe cya none yeso si bwo mubuze zarabuze nyuma y'isandi turi bumwakire cyangwa yahisaze ya ntago araje umunsi harabura iki harabura iki kwa kanyizo wa kanyizo kuko mukanya nagira ngo tunye muri za shampiyona za hano mu karere hari Burundi batangiye imikino kwishyura hari ya Tanzania imikino ibanza yararangiye hari ya Kenya igeze kure ya Kongo igeze he izo shampiyona turaze tuzinyuremo kanyerezo kanyizo komera komera kiza kandi namu gitondo cyiza wari intumwa ya City Radio mu kiganiro n'abanyamakuru mu ikipe ya APRFC n'ibyo wagiye utugeza warimo bamwe mu bayobozi bongere mu ikipe ya APRFC ngira ngo wenda watunyiramo batwumva uko byifasha aho ngaho urakoze kuma uyu mwanya ngira ngo nk'uko byari bitikanyijwe ko ikipe ya APR ifite ikiganiro n'abanyamakuru kuva saa 2 n'igice z'uyu munsi nako byagenze n'ubwo cyabaye wenda gitinze kubera izindi gahunda ariko twatangiye aho icy'ingenzi baganiragaho cyangwa se batubwira ngo ndavuga ubuyobozi bw'ikipe ya APR ko ari impinduka zabaye mu buyobozi cyane cyane hari abagiye mu myanya bashahe n'abandi babonye nabo bazamuye mu myanya wenda mbaye nkwibutsa kuko ngira ngo by'ingenzi nayo yababwiye ni uko perezida mushya cyangwa se chairman ni uko yahindutse ubu ni afande mu barata ubusanzwe ari vice perezida w'iyo kipe mu myaka 15 ishize ubu yamaze kuba perezida wayo imyaka ingahe imyaka ingahe Cumi n'itanu. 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 Ya
yabaye mu kipe ya Marine, yabaye mu kipe ya Marine ari umuyobozi muri za 2010 nuko bitutangaje mu kane gatoya. Nyine nyine nakubwiye amazina yitwa Bayingana Filimine. Ndetse no mu kipe ya Pele Nice giwayo mu gihe cy'umwaka 1997 ndetse n'igihe cy'umwaka 1998 muri iyo sezo. Exact. Brigadier General Filimine Bayingana. Ubwo rero ni vice president w'ikipe ya PL, hanyuma izindi nzego wenda nk'abayobozi bashya abandi bagiye mu kipe ya PL ni uko SG mushya yitwa Sam Michel. Ubona ko Michel Masabo uyu mugabo nawe nta ari mushya mu kipe ya PL kuko atwibwire nawe yibayemo muri 2003 kuzamu nabwo ari SG muri iyo kipe. Ubwo rero akaba ari umugabo nawe uhagaritse mu kipe ya PL. Masabo Michel yari SG muri 2003 yego nk'uko bitubwiye. Rero No, warungiye hari indi myanya igeze twa twajya twumva nk'umusigire tukabona yindi myanya ine yagitanga hari indi poste tambi kuko urumvi icyumvikana nuko hari imyanya bagomba gusimbuza wenda ikarifite nk'abayobozi muzi ko wenda nk'ahantu kuri SG muzi ko nyina yawe umusigire habonetse uri perimana ariko abo bandi uri kubumbwira nta myanya yindi bahawe wenda nimba hariyo barasanzwe bafite barayigumanye. Yashaka mbese ubwo waguma uri umusigire kandi habonetse uri furu musigire ubona imbere yarashinzwe ibyanya hari n'amarikwitwa mu kipe ya PL ubwo bendera ku ubwo nigeze gusubiramo hanyuma kanyuzo ikindi wenda Fabrice gatoya nuko asoza agana ku musozo ni perezida w'ikipe ya PL mushya afana imbaraga abaye nk'ukomeza kujyanye na akademiki y'ikipe ya PL avuga ko dushobora kuzatumurwa mu minsi iri imbere habayemo nabwo impinduka akaza abatoza bakomeye cyangwa se akagira undi mutoza yongeramo ngo mu gutanga ubumenyi ku ikipe ya PL irerera u Rwanda nayo byumvikana ariyo ihereyeho nabyo ngo bishobora kuzatangazwa mu minsi iri imbere tugatumira mu kiganiro n'abanyamakuru ndetse bikanerekanwa ku mugaragaro ubwo nabyo wenda nibyo umuntu yakitega mu minsi iri imbere. Ubwo barubona bizere ko bafite akazi cyangwa ntako sinavuga ko bakwizera cyangwa se wenda ko banavuga ko wenda byarangiye kuko birumvikana ni siripurize ariko ibyo ari nuko bagomba kuza umutoza tugende ku byo avuze wenda aza yongera ubumenyi cyangwa se ufite ubumenyi burenze ubwo bwari bahari ariko ubwo umutoza tukareba. None se ubwo wowe urumva uri bo waba utuje ntabwo waba utuje ariko ni gutegereza decision y'inyine y'ubuyobozi kuko birumvikana yuko hari icyo apfira ishaka cyane cyane mu kurera kuko niho n'ubundi bafite gahora kuko n'ubundi ngo nta gahunda yo kuzana abanyamahanga bari abasiba bapfira bazajya bava mu kademi mu birereye. Hanyuma kanyizo neza kanyizo icyo nagira ngo nkubaze hari ibintu bigenda bicicikana yuko Rwatubyaye Abdul ashobora kuza mu ikipe ya PL ibyo mwigeze mubibazaho? Ese kirabakira iki kibazo ndetse na chairman wa PL agisubiza avuga yuko umusore Rwatubyaye Abdul umusore wanyuze muri PL mu academy ndetse afite n'ifoto ahangaha kuko abatangiye n'akademi ka PL kagitangira ya PL hari ifoto yabo avuze rero ko hanyuze neza cyangwa se wavuye neza yagaruka mu rugo ariko yongeraho yuko nyine batashubuza ko yagaruka mu Rwanda kubera yuko bakishimira yuko bagira abakinnyi benshi baba ambasaderi w'u Rwanda cyangwa se bagiye gukina hanze y'u Rwanda baturutse hano mu Rwanda. Ubwo rero avuze yuko bibaye ngombwa yagaruka ndetse n'umutoza mwifuje ariko nanone akora umukinnyi ukina hanze y'u Rwanda ndetse n'umutoza bikore mu mibare ye ariko avuze yuko rwose ari mu bakinnyi baba muri APR neza bahagurutse ibyari nta kibazo ariko ikigaragara ni uko nyine wenda ugenda kurambisa z'umukinnyi yizana ndetse naho turi kubonagana ni uko nawe intekerezo zo kugaruka mu Rwanda zidahari kandi twumva ko ashobora kujya muri Portugal bishobora kuba yaranamaze gusinya ahubwo ahandi hantu bitegereje ko abitangaza nibyo n'ubundi ibyo nayo mvuze nti ugende kwa mbese z'umukinnyi ndetse na vision ye ndetse na target ye nuko byasa nkaho bihabanye wari cyo afandi yavugaga nuko ari mu bakinnyi bavuye muri APR neza nuko bagaruka kutagura na mutifuzwa hari ikindi kintu kidasanzwe na mwaganiriyeho uretse kwerekana abayobozi bashya mu ikipe ya PLFC ikindi wenda kijyanye n'ibibazo twagiye tubaza ku bijyanye n'umutoza turi kuri umutoza wenda twagiye kumva cya shampiyona ariko ntabwo yagejeje apfira mu matsinda ya Champions League maze ngo ufite icyizere n'ubundi afande mbaraga atangaje ko umutoza wa PL gifite icyizere cyo kuba yakomeza gutoza ikipe ya PL baravuga Adil Mohamed ndetse babona ibyo yakoze nta kindi bamushinja yatanze yagaragaje ubuvuzi nyine bwe kandi bwemeranya nawe
Kanyiza rero tukatumushimiye cyane ndumva ari ibyo nibyo ngibyo mu ikipe ya PFC nsiye kwerekana abayobozi ubwo bagarukaga no kuri sezo muri rusange yari yitezwe ko ikipe ya PFC nkore bitangaje sezo igitangira ko kure ari mu matsinda ariko bati byaradutubye ne esheke barabyemera batugura n'umwaka utaha tumva byose byari kinyarwanda byari kinyarwanda kimumvikana ahubwo reka duhite twumva mutoza mashami nawe nyuma yo kunganya bibiri kuri bibiri umukino nabonye warimo no dukoryo tuze kugarukaho mashami yagize icyo avuga ni mu rwego rwo gutegura cyane izatangira mu minsi umunani iri imbere u Rwanda ruzakina mu minsi icumi iri imbere n'abaganda ariko cyane izabatangira imbere yaho ruseze cumi n'esheshatu mashami Vincent rero ari cyo yavuze nyuma yo kunganya na Congo Brazzaville nibyo koko kugira ngo wenda game plan yacu ntago yagenze neza uko twari twapanze kuko hari byo tumaze iminsi twitoza tugerageza kubaka twashaka kubona muri uyu mukino ariko wenda navuga ko kubw'amahirwe makeya twagize hari amakosa yagiye aba muri departement defensif yari yanyereye birumvikana kunyerera ntago wavuga ngo ni ikosa kunyerera imbere y'izamu birumvikana mwataka yarasigaranye n'izamu turatsindwa igitego cya kabiri nacyo cyaje nanone kubera pressure nyinshi twari dufite imbere y'izamu ryacu hanyuma ntitwashobora gukora umupira ahantu hangombwa ngira ngo rero byatugoye kwinjira mu mukino ariko abasore twari twabiganiriye ko cy'ingenzi cyane muri match atari ugutsinda mu by'ukuri insinzi ni nziza iraryoha igihe cyose ariko hari ibyo dutegura turashaka kubona ishusho y'ikipe tuzajyana muri CHAN yaba Congo yaba ari twebwe rero ngira ngo hari umukino mwiza wo kureba ibyo turimo dutegura ndetse n'ibyo tuzajyana hariya kuko Congo niyo ni ekipe ikina style ya wenda y'imbaraga navuga ko wenda bibahuje n'abagande ndetse na Togo ngira ngo rero baduhaye challenge nziza baduhaye akazi twabonye amakosa yacu ahanari gusa nanone abasore comeback yabo yari nziza kuva ku bitego bibiri ukishura kimwe imiti itararangira imiti ya kabiri nanone ugakina nka kuriya twitwaye ngira ngo twitwaye neza cyane muri imiti ya kabiri kuko twadominiye mu buryo bugaragara twakinye igice cya Congo hafi igice cyose tugeza naho tubona igitego cya kabiri ariko n'ubundi twanarase n'ibindi gusa icyo navuga kirimo ishusho ni nziza ibyo batweretse ni byiza turizere ko rero hari icyo dukuyemo hari amasomo dukuyemo azadufasha ndetse no ku mikino ikurikira nyaruboneka yitwaye neza cyo kimwe n'abandi cyane cyane mu gice cya kabiri no mu gice cya mbere navuga usibye kuba twatsinzwe ibyo bitego bibiri ariko ntabwo twakinaga nabi kuko urebye twabonye nka corner cumi ni cumi n'imwe urumva mu gice cya mbere ko nazigera kuri cumi n'imwe nuko byibuze twasatiraga izamu imipira ari myinshi cyane ica imbere y'izamu dushaka gutsinda ariko navuga ko performance nziza cyane yaje mu gice cya kabiri ngira ngo wenda substitutions twakoze ya Foste yaruboneka ndetse na Lage hari icyo byongereye kuri ekipe yari yabanje ngira ngo rero ruboneka ashinye neza ubona ko ari umwana ufite confidence ufite vision igana imbere ufite intelligence y'umukino uzi gusoma umukino uko ugenda akagerageza kujya mu ma situation amwe n'amwe biri ngombwa bikenewe ngira ngo rero
yakinye neza ariko muri rusange ngira ngo nabakinye bose babakinye neza ukurikije none nje babamaze batari muri competition ya dutereje ne performance irenze kuri uyu munsi kuko ngira ngo na amahirwe kwa twarabonye n'uyu mukino kuko ntago yabyoroshye amahirwe mabibona nuko na mbiye tashoboye kuboneka ariko uburyo twitwaye uyu munsi biraduha icyizere ko ku mukino wa kabiri dukeneye gukora kurushaho amakosa twayakosora kandi tukagerageza no kugira icyizere mu bice bimwe na bimwe by'umukino kuko hari aho twageze utakaza imipira bitari ngombwa cyangwa se ntube agresif bitari ngombwa kandi abo twakinaga nabo mu by'ukuri wabonaga ko bari agresif ijana ku ijana ngira ngo rero nibyo tugomba gukora muri uyu mukino kandi turizera ko umukino wacu wa kabiri uzatubera mwiza kurushaho dore ko ari nawo uzaba nubwo ko ari umukino wa nyuma mbere yuko dukina umukino wacu wa mbere uramwumvise umutoza mashami afite uko asobanura mu bibiri bibiri ati turi gutegura biranumvikana kuko si irushanwa ariko hari ibindi adefenda bitakwiye nahoze ndeba kiriya gitego kimwe wabonye manzitse uburyo sinzi ukuntu byagenze abanza amazuru kandi asimbutse si ukuvuga ngo yari ntabwo mbyumva ukuntu byagenze ahubwo se ariko Desire mbona bo cyari ikintu bikomojeho n'umwe mu bakinnyi bakinnye ikipe y'igihugu yakinnye i Burayi ariko utegereza ubonye muri televiziyo tureke kuvuga ibya masha murimo gukavaringa ubonye muri televiziyo umuntu asimbutse kuriya watekereza iki urabona se ubundi kuva avuga si uvuga kuri ya pronjo se kwa kundi yakubise ariwe mudefanseri mu banyuma rero ubundi yarakubise pronjo y'iki gusa njye nabonye uriya mukinnyi ukuntu yaje manzi yasaga nari nka intervention yagiye gukora ku mupira ahubwo mbona ahisaguruka aje mu birere nk'uwo nyine urabona se watekereza muri tekereje urubonye icyo navuga nuko uyu musore bisa naho ibyo yakoze harimo kurangara ndetse kandi no gutinda mu byo agiye gukora nkamyugariro no kutabashuwa yabyo ibi yabyo nyine ni kuko ngo n'ikintu cyamugwire na washidukari ari maguru ni solite ya match ubundi nk'umutoza umutoza wari wese televiziyo no bwambere bintu babinabibonye umutoza ukomeye wari wese azakubwira ko umudefensiro wari hasi aryamye aba yakirira umujye agiye gukora nibyo bisa naho ari manzi nawe rero utari concentré kuri action yaragiye yarakuri ikintu uvuga ngo mu mutwe action yakurwaga yasaga naho aranga cyangwa se adahari ahubwo we agenda gusa abonagwa niko njye nabibonye ahangaha byaje no kugaruka wenda ku butumwa nabonaga Desire asa naho yanika ati mu by'ukuri uyu mukinnyi yafashwe n'ibiki kugira ngo ashaka gukinisha umutwe mu byatsi aho yagakinishije amaguru ati ubuse twarenganye umutoza cyangwa ko ari byo yamwigishije cyangwa n'abakinnyi bataza agaciro k'ikipe y'igihugu baza gufatiramo umuhezo hanyuma ati je suis désolé kuba mvuze ibintu bikomeye cyane kuri uyu mukinnyi ariko bigeze aho tugomba kubwira abakinnyi ko ikipe y'igihugu atari yo kuza gufatiramo umuhezo kuko inyuma haba hari miliyoni zitegereje insinzi bagomba kubyumva nanjye ni ibintu byantunguye twashushe nkaho tuvuga tuti gukora ikintu kije kumera nka gutyo kuri match ya Capo Verde twagiye kubona afite umupira muri defense tubona wushose umugiro nyo ka tuve mu mwegere uyu ni umusore ku rwego mpuzamahanga bisa naho atari yemeza abantu si kuri Capo Verde gusa terera amaso 2019 bakina na Ethiopia hari igitego nabwo ubwe yashyizeho umutwe agiye gupasa umuzamu akubita akadomo umukinnyi munyura atsinda igitego no kuvuga ko rero hangaho n'umusore hari amakosa amwe n'amwe kandi y'ingenzi atajya kosa no muri champion abakinnyi bari ku rwego rwo kuba babimukosora muri ko kurutuntu ukabona ukibaza icyari cy'ikigambire bisa naho rero manzi kugira ngo abe umukinnyi ukomeye byatewe na sezi ikipe Rayon Sports yari yagize yihesha igikombe noneho biramwirirwa agenda nka ekipe agenda mu ikipe ariko iyo urebye ku ruhande rwe ku giti cye usanga rimwe na rimwe hari amakosa bisa naho akora atakwiye mu defanseri mpuzamahanga bibiri bibiri ubwo bigakubitira uko abagande nabo batsinze bitatu ku busa ngo iki ni ugutsinda se kora gutsindagira bari gutsindagira kuba bitsinze akiri kare kandi ikipe iri kumwe n'u Rwanda mu itsinda tunayivuga kuko niwo u Rwanda n'abagande niyo match ifungura ku Rwanda hazaba ari 18 ijoro saa tatu z'ijoro hasigaye iminsi 10 izi performance rero z'abagande tuzijyanyije n'iz'u Rwanda ziratatera impungenge kuko mu gihe wenda twavuga tuti byibura barimo bara niwo mukino wa mbere u Rwanda rwari rukinnye bibiri bibiri
ariko abaganda ageze ku mukino wa gatatu kandi noneho banemeza banemeza kuko ku mukino bakinye wa Cameroon baranganyije ubusa ku busa indi mikino ibiri ndumva ari ibitego bitanu batsinze byerekana ko kandi nta n'igitego batsinzwe ndumva bisa naho rero ikipe yiteguye kandi ihagaze neza y'Ubugande ari nayo kandi za bihangana n'u Rwanda ku mukino wa 18 z'ukwezi kwa mbere turimo umukino wa mbere mu itsinda umutoza agomba gukora ishoka byose rero ku cyumweru hari match y'India Congo Brazzaville akari byo kwa justinga byihuse bintu bikagahita ikipa yidoda tugasigara turi ku mabi aha rero uno mukino wenda warukomoje wa kabiri wa Congo Brazzaville bisa nawo zaro nko gutanga amanota ku bakinyi wenda bazabanzamo kuri mukino wa Uganda se kandi no mwirushanwa muri rusange ashaka kwitabazwa kuko uko bazagenda bose siko bazakina ariko hagatangaho wa mbere asa naho amanota atanye kugenda yatakaza kuko irebye ku mukino wenda kwabonye ku munsi wejo umutsinzi yari hejuru ye ashaka kumbonza nimo gakajyana mu nande nande ubwo rero n'ikindi wenda twavuga ni kujya no busatirize ku mavubi kuko ubusatizi bwagiye bunengwa cyane umwaka wose ese bagombye kugendera bose barimo gutsinda bari gutsinda bagombye kwitega ko nka Jacques Atyaye twaze twumve Jacques twagiye kuvuga nawe twumve ariko dukomeza nyine twetse ko turi kumwe n'abafatanya bikorwa bacu dushimira cyane barimo magaze Bricotech abantu bashaka kubakisha ibintu bivuye mu Butaliyani mugeyo ni iduka ryiza cyane riza n'ibikoresho bikuye mu Butaliyani byo mu za frigo zaki hateganye na Tedemiri ya kera kuri ya Venido la Pe anako twibutsa abantu ko ukeneye ibikoresho byo mu nzu nk'isahani tasi isorori bikoze mu ibumba ariko hara muri inganzo hoteli munsi ya Yerika aho bita ku munara hari duka rinini ariko nongera kwibutsa abantu ukeneye telefone nziza ya Tecno ni hirya ya City Plaza muri Yes Phone ubwo rero ndumva twakumva Jacques Tuyisenge nawe ko akufite ko bisobanura umuntu natakugiye kuzuza umwaka unarenga nta gitego nge navuga yuko umukino ntiwabaye mubi gusa twatinze kwinjira mu mukino ni nayo mpamvu ubona ko babanje kudutsinda ibitego bibiri navuga yuko kuri twebwe bitewe na consigne twari twahawe twagerageje kuzigenderaho kuko nicyo cya kintu cy'ingenzi kuko tugiye mu marushanwa tugomba kwitegura dufite consigne tuzagenderaho nge navuga yuko icyabayeho nuko twatinze kwinjira mu mukino ariko urabona ko twaje kwinjira mu mukino kugera no tugombora ibitego navuga yuko urugendo rumeze neza ya navuga ko ishusho irahari kuko icyambere urabona ko twabashije kubona izamu ariko tunankesa ibitego ni ukuvuga ati noneho urumva ayo makosa yabaye tugomba kumenya yuko noneho tugomba gutsinda ariko tutatsinzwe nicyo kintu kizadufasha gukomeza muri aya marushanwa urumva rero ni umukino ufite icyo uduhaye utweretse aho dufite amakosa naho tumaze gukosora urabivuga iki icyo mvuga nako kano kumuje ngo yatinze ngo kwinjira mu mukino sinzi niba wenda kwinjira mu mukino bigira igihe cyangwa se bigira umunota ariko isa naho tubitaka umukino atazi kimugenza umukino wundi winjiramo ku munota wa mbere umusifuzi agitangiza umukino ukawusohokamo ku munota 90 cyangwa umusifuzi uriyemo cyangwa ku munota uko ushaka kuvuga ngo twatinze kwinjira mu mukino ugashiduka ikipe gutanditse tuzana nyine ntuza na winjiye cyangwa se ngo usubiremo aha rero Jacques Tuyisenge ibyo avuga nge ntabwo nemenyanya nabyo kuko umukino ugiye minota 90 ibyo ngo rero bakomeze ku cyumweru wende cyiza nuko abonetse imikino agice utundi mavubi nti yakundaga kuyigira ibintu byiza aya makosa yabona uko akosoka kuko nk'ikipe icyatwereka ejo byatweretse ko iyo bibeshya bakahita binjira mu irushanwa bari gukubitwiza akabona ariko wenda uyu mukino ayo mayereri yabayemo bashobora kubona kuyakosora noneho bakazinjira mu mukino gusa wenda hagatanga impungenge ziza zihari nka Jacques Tuyisenge twabivuze tuti ni rutaheza mu mazu umwaka ataratsinda igitego nazo mpungenge wenda umuntu yakaba yagize kuko niwe ugomba kuba ahetse bagenzi be akaba agiye mu irushanwa nta gitego ntaki mbikomoza ku ikipe y'igihugu Argentine Argentine mu kujya mu gikombe cy'isi uzi neza yuko bagira umuhango yuko mbere yuko bajya mu gikombe cy'isi bagomba gushaka agakipe gatoya bagakina nako bakareba ibitego bagatsinda akavuga ati wenda duhagaze gutyo bakabona kugenda naha ngaha rero icyo gihe wenda babikoze muri 2002 ugiye ukaba Batista batameze neza nabwo bamujyanye ariko naha nkeka ko kubusatirizi urebye ku mukino wo ku munsi wejo abatsinze ntabwo ari barutayizamo ubwo rero bivuze ko ku mukino utaha niho bafite akazi gakomeye bazakina ku cyumweru tukamenya tuti wenda ikipe muri rusange yabihagaze gutya igiye gutya ndetse kandi irakina gutya Okay. Tumfa. Nta kindi. Yes.
Ubwo rero dukomeza n'andi makuru tumusa ko turacyari kumwe na Airtel. Tuba turi mu kazi kose mu yandi makuru hano mu Rwanda sizi barayo ufite. Andi makuru avugwa ni tujye no hano. Ya muri basketball no ku ikipe ya Patriot yamaze kuba isinyisha abandi bakinyi na bakinyi bane harimo uwongera amasezerano na ko undi mukinyi mushya yitwa Ronald Hitayezu ni umukinyi mushya hakaza abandi bongera amasezerano bagera kuri batatu. Uyu Hitayezu yavuye muri IPRC Kigali mu gihe Dieudonné Ndizeye nawe yongera amasezerano hagaze yitwa Bush wa Mukota ni umunyakenya yongera amasezerano na Steven Haguma Intwari nawe no yitwa Gibert Nijimbere ni bane n'undi mukinyi mushya bazanye. Ubwo rero nuko byifashe umukino w'intoki basketball mu ikipe ya Patriot ifite igikombe cya shampiyona cy'uno mwaka. Iyo irakomeye basket Patriot ni irazidomina. Irazidomina. Hari yandi? Nayo ngayo. Niba nayo rero hano mu Rwanda ndumva twakomeza hanze y'u Rwanda twihuse tureba mu karere natunga. Ukunze mbere uko tuva mu Rwanda uzi ko hari umuntu witwa ngo Haguma Intwari Jean Claude. Ubwo rwose ngamaze imyaka myinshi ngo yarihebe ya Kigali none yihimbiye n'indirimbo. Nyuma yo igiye mu sezerere ya kitipe. Bwize kumuremera cyane izindi mbebyiri zimaze kumutwara 300,000 by'amanyarwanda ahubwo ubwo buri yo yihangana akareba ko igira amatsinda indirimbo ntashobora kuwenda abayipize niyo ituma ati ya ndirimbo yibereye nayo ikigusha yo yihangana akaza abayizora ubwo azayo bashyikirize ababwire nayo Shema Fabrice umuyobozi wa Kigali ubwo na na imisubiza amafaranga yakoresheje ni ko imeze da tukaba bati indirimbo zantwaye naya muri Tanzania natunguwe no kubona Steven Van Den Broek wesheje Simba amatsinda yeguzwa mutoza yeguzwa ariko ndabona arenganye gusa ni umutoza twavuga ko ayaha igikombe cya shampiyona ndetse kandi wesheje n'igikombe sezishize si wese niwe ariko iyo urebye usanga mwino minsi ashaka ko harimo ibibazo hagati ye na Barbara ya mugore wa CEO n'amasezerano ni ikipe kuko akenshi wasanga bigenda bivuga ko batumvikana harimo ibi nibi nk'uko muri Tanzania bigenda bitangazwa ariko impamvu bano batoza babahanga no mutoza ntiyahesheje ikipe igikombe nta kubisa ikipe binero tu ufite muri swatsi yose ayishyize mu matsinda uyu abayumva umupira akenshi muri Afrika n'ikikunze kubaho ugasanga umutoza arabyumva ashaka gukora nta cyumunenga ubwo bafite n'ibirane bitatu banabitsinze bahita banganya amanota na yanga ya mbere bakaba ari abambere bakubana niba twaye igikombe nta mpamvu igaragaza ko nubatagitwara ikipe ayisize matsinda ya champions league ayikubisemo umutoza nk'uyu aziziki nibyo ndiro usanga muri Afurika abayobozi b'amakerebe cyane cyane mpamvu umupira tudatera imbere bareba abyo bita kureba uzo nubwo ngo kureba anterere rinye kureba ibindi bitari ngombwa ukibagizwa ikiguhuje n'umuntu ahanini usanga umutoza n'ikipe ni ugutsinda umusaruro mu gihe umusaruro uhari ntacyo wakagombye kugira nta no kujya ntabwo abaye kwivanga mu kazi wasanga ari ukwivanga mu kazi hari umukinnyi atakinishije ngo gutya ibyo ntibikureye ahanini bikunda kubaho uzi ko ino shampiyona Simba ijya kuyikina iyi ngiyi turimo barangije imikino ibanza ya shampiyona ariko buri gihe wajyaga kumva ko yagiranye ibibazo na Medi Kagere yashaka kuza gusezererwa byagenze gucya ugasanga uno mutoza yari ku gitutu akoze akazi ari ku gitutu imikino ya shampiyona yikinye kandi agatsinda aha rero wenda kuvuga ngo yirukanwa azize umusaruro kuko uyu muntu ukura yitimo ugurura mujyane huye ahubwo njye nkibona nijoro ko nacyo bigiye kuzana umuzungu ushobora kuba umeze nka director technique ushobora kuzasimbura ntuzi kuko bagiye gushyira academy eshatu iyi Gatsibo iyi Gicumbi n'iyi Nyamata n'iyo na Zinga ariko numva Kiyovu iza ifite ahantu hari umupira henshi wayo wa Kiyovu ku buryo n'ahantu harenga 10 bazajya n'amakategori 15 17 n'iki bazajya banakurushanwa hagati yabo shampiyona yijya kwitwa nka Kiyovu se nibyo igiye gushyiraho kuri uwo muri babu yaba ari umuntu w'umutara mu nkuru bamurangi Van Den Broek uyu nguyu uyu akazi ke no gutoza ntabwo yakwemera kuza kwa DT kuko akenshi bano guhora mu kibuga atoza nibyo biburyohera hanyuma kandi n'umugabo twavuga ko yatsinzwe inshuro zitarenze 6 mu mikino yose amaze gutoza 50 na mu ikipe ya Simba ubwo rero akaba ajyanye igikombe ndumva hatwiye akuye CV hakuye CV aho yagenda hose rwose yahita abona akazi aho muri Tanzania tuhantu vire rimwe twibutsa ko hari irushanwa ry'igikombe cyabo cy'igihugu cyo bita Mapinduzi
mpinduzi cyangwa n'igikombe cy'igihugu wari kuki kumenye guhura n'ishyaka nishye ubwo rero cuma cuma mpinduzi CCM ntikereza mpinduzi ka ubwo rero bari mu matsinda Yanga na Mungo Jamhuri bonirimwe Simba na Mutibwa na Chikuzi Murindi Azamu na Jeje na Malindi bonindi tsinda bakina muri Zanzibar uyu munsi turi ku itariki 8 Azamu irakina na Mladeje Yanga ikinana na Mungo mu gihe ejo Jamhuri na Namungo gusubira kitikina kabiri kurikirana uko bishekeje na Simba na Mutibwa ejo bundi Azamu na Malindi niba ari Malindi noneho bazakurikizeho kuwa mbere kuko bu shampiyona bari hagaze kuri iryo rushanwa kuwa mbere bakine imikino ya kimwe cya kabiri noneho kuwa gatatu bazaba 13 na 2 bakine finale kuko haboneka indi kipe izasohokera igihugu umva ko waryihutishije waryihutishije iyo ni shampiyona ya Tanzania na nakwibutsa ko shampiyona ya TZ Tanzania urayizi siko byifashe bari bageze se bari barangije phase ari imikino ibanza ya shampiyona ndumva ari amakipe amwe namwe akina umukino umwe wo ku mikino yo kwishyura yee ikino 16 amakipe niyo bari bageze turaza kuba tuyireba ahubwo tujye muri Congo muri Congo urabivuze Yanga muri Tanzania bazasubukura nyuma ariko Yanga ni ya mbere so jefaza ritaratsindwa banageze muri turu muri turu ikintu ibiri ariko haje no rushanwa riba rihagaritse champion ariko ubwo Yanga irusha Simba 9 Simba ya kabiri Simba ifite ibirarane bitatu kubera marushanwa Afrika ibitsinze banganya amanota urumva ko urugamba rukomeye hagati ya Yanga na Simba bacyakomeye bigisigaye no kumenya Simba yabishyibirimo nyuma yo gusezerera gutandukana n'umutoza ese uzaza azafatira hehe azakomeza iki bizagenda gute muri Tanzania ndumva ni icyo gihe wari ugiye kuvuga muri Congo andi munyene ndeba iyo ligi kuru ya Tanzania ngira ngo nyine tuyivireho rimwe kuko ni abantu baba bakeneye kuyikurikirana hari abantu bakunda football ya Tanzania na ambiance cyane ni ikirori ubwo ndimo ndeba match gusimba Young Africans niyo ya mbere 4-8 indi 3-5 gusa indi ifite ibirara nk'uko twabivugaga Azamu ni ya gatatu yo Azamu ndabona itajya mu gikombe kuko bayirusha ya mbere irusha menshi rero ndumva ari shampiyona Tanzania ahubwo muri Kenya nahoze mbeba nsanga noneho Bandari ku munsi ejo ifite umukino Bandari na Zoo FC bawushyizeho champion Kasambunga muri Kenya Kasambunga kazaba atoza umukino wa mbere oya tutaravaho muri Tanzania ndagira ngo maze tuhave ndimo kureba match z'abazihari Tanzania season ngo bazongera gukina Rukenzi kuko urumva cya gikombe cya mapinduzi kizarangira ku 16 finale none 15 bahitongera cyaza asa mukina na Coastal Union Mutibwa na Simba Yanga kwa Mbeya City gutyo ya niko bimeze rero ya aho ngo tujye muri Uganda champion yabo nayo yabaye isubitswe bakinye imikino 5 gusa bo bageze bazasubiranye kuri 12 nyuma ya Chan gusa bagiye UPDF ni ikipe ya gisirikare ariyo ya mbere itsinzwemo rimwe mu mikino 5 indi nirayitsinda ifite 12 ikurikiwe na Uganda Revenue taratsimbo ariko yanganyije kabiri polisi ni ya gatatu KCCA ikaba ya kane zose zakinye imikino 5 inganya nta kirarana bivuga ngo KCCA ifite 9 iya mbere rusha 3
ariko ndumva ko itari kure cyane none muri Uganda champion yaho waruvuze muri Kenya rero Bandare jiza kintu nazo keriko siko bimeze nayo ya nyuma ndumva kasambo ngo ashaka kuzatangira insinzi kuno mukino kandi bambwira ngo ishobora kuba ntabwo yimuwe uri shuwa oya yabonyeho cyaje twabanze tureba dusanga nta iriho utazaba nuwa Wiga United na KCB nabo bo bageze ku munsi wa gatandatu wa champion bivuga ko KCB ifite 15-15 cyane mu mikino itanu ariko nayo ya mbere Kariyo Banji ni ya kabiri hari indi imaze kunganya gatatu yitwa Karibangi Sharks ifite 12 Leopard 9 ariko 8 na Yorubi Sisters 8 na Bandari 8 hari amakipe nabo yakinye imikino ibiri Gorumaya yakinye ibiri ni nayo iza kunya 16 ifite amanota 3 ibiri mikino ibiri mikino itandatu imaze gukina kubera champion kubera champions league Sofapaka ni ya 11 ifite amanota 4 mu mikino 5 Ulinzi Stars yake ni ya 9 ifite amanota 4 mu mikino ifite amanota 5 mu mikino 4 yakinye tugomba nuko champion abikomeza muri no weekend muri tuzadukurikira cyane kubera Kasambungu umunyarwanda agiye yo Bandari tumenye cyane Bandari bakinye imikino 6 bafite amanota 8 urumva ni numva ko nkiriya ya mbere KCB tsinze yagera 18 kaba kwa 10 gusa ku munsi weje wenda gusa aracyari kare ko championa kenye kimwe n'amakipe 18 faza ni imikino 17 ubwo azakina na zo FC zo FC ya nyuma muri Congo Kinshasa ho Renaissance uyu munsi irakina na Rangers ejo sanga barendi kine na Mazembe Vita Club izakina nayo ku cyumweru na Maniema ndumva nicyo twavuga aho ngaho ni muri Congo Kinshasa ho Mazembe yoboye mu makipe 13 akina iyo championnat elite yo hejuru bamaze nkuko ngo barimo gusoza faza ari uyu mukino barimo gukina ni ya nyuma mu ino weekend isoza faza imikino ibanza Mazembe rero ntiratsindwa ntiratsindwa match nimwe yanganyije gatanu itsindamo inshuro 9 mu mikino 14 ifite amanota 32 inganya na Vita Club banganya statistique ibyo batsinze ibyo bugutyo Mazembe kirusha Vita Club na attack ikomeye kuko izigamye ibitego byinshi izi kipe zizakubana hari indi kipe yitwa Lupopo nayo zirusha amanota 3 ndumva ari aho ngaho ruzingiye ariko Mazembe na Vita urumva niho biremereye cyane aho ni muri Congo basoza imikino ibanza shampiyona ahandi tutavuze ubwo muri cyane twavuze Tanzania ni Bugande twavuze kuko ndebera Burundi uko byifashe Burundi nayo reka turaza kureba gusa mu gihe tuhashakisha Eli Hadji Diouf amaze kubona ikipe abera umuyobozi Traité Sportif Eli Hadji Diouf muri Senegal yes ikipe mu cyiciro cya kabiri yitwa Guediawaye FC uru akaba yari amaze igihe kuva 2015 ari ambasaderi wayo mu kwimenyekanisha ariko akavuga ati nyaboneka none ngwino ku kibuga w'umuyobozi wa siporo bakaba bifuza ko yayifasha kugira ngo byibiri no kipe izamuke ijye mu cyiciro cya mbere ikaba yibera i Dakar mu gihe twavuga muri Cameroon baba baravuga ati uyu mutoza baduhaye bimeze bite nyuma yo gukubitwa mu irushanwa bateguye bati rero ino kipe ya cani nta kigenda ntihuza umukino buri mukinnyi wese nikinira ibye bati no mutoza ntituza ahantu yaturutse buse baramwirukana asiga Messi ngaho ngo irushanwa ritangire nicyo kintu barimo bibaza bati ko abura ibyumweru bitarenze bibiri barashaka undi mutoza cyangwa se uyaruguma bikimwereka kuko muri Cameroon kuri ngo bafite impungenge z'uko ngo abantu bafite ibyemezo mu mupira w'amaguru batawuze niko nabibonye nibyo muri Camfoot twavuga ko bari champion y'Abarundi nabona imikino yo kwishyura itangira muri iyi weekend kuko imikino ibanza yarabaye yararangiye irangira ikipe bita Olympic Stars ifite 27 mu mikino 15 yatsinze 8 inganya 3-4 iyo ya mbere ifite 27 irusha rimwe Flambeau du Centre irusha kandi irindi rimwe Rukinzo Aigle Noire irushwa abiri Aigle Noire yatwaye shampiyona ubushize Messager Dongozi rero iri inyuma hamanota 3 ku ya mbere ku champion y'Abarundi urumva ko iregeranye cyane 27 izindi ebyiri 26 25 indi 28 23 ya Vitali ifite 23 irushwane ubwo Fasari yararangiye rero basigaye kwinjira muri Roturu uyu munsi ni tariki 9 n'ejo ejo bazakenegera inkwari ya Kire Vitalo imatchi zabikomeye cyane
Rezerefakire Bumamuru Dynamique ikine na Flambeau du Centre Kayanza ikine na Muzinga Messager Dongozi yakire Bujumbura City Atletico ikine na Burukinzo Olympique na Interstar Royo Muramvya ikine na Musongati ejo bundi Muzinga na Atletique gutyo gutyo ariko icyo nimvuze nuko ahangaha I Burundi ndumva ari rotuntu cyo twavuga muri site hakindi na kindi imikino yo kwishyura championnat burayi ho rero kivugwa kaje tujye hanze turebe uko byifashe ariko dushimira ufatanye ko rwo bacu barimo K&M Sports iduka rya mbere ku ikoresho bya sport hano mu Rwanda bo bagiye burayi kurangurayo bakaza n'umwimerere cyane ku ikoresho bitandukanye byose ateganye na Hotel Kapi kumanda wa Uganda kamabuye turi kumwe na Airtel mu kazi kose Airtel ikubwira ati gura paki yisanzure ijana ari kugura iminota 40 n'umasaha 28 igiceri cy'ijana iminota 40 ni hatari kandi akanyeri kabiri gatanu gatanu akanyeri imwe urwego amahitamo nawe ikofi ni yawe wintu n'uburyohe rwose hamwe na Airtel ibaze ijana ariko iminota 40 n'abantu babagabo cyane n'abataramo nongera nibutse umuntu ushaka ikibanza ahantu heza mukanya twari tubonye ko hari kwa mwizindiro kwa na inzira uziko ushobora kuhabona ikibanza rwose ku buryo hari umujyi wose ubona kuko umujyi ni hari buri ubundi ureba wose imbere yawe wibere hari mu kibanza cyawe mu hubaka inzu yawe ukahatura KTN Rwanda muri abantu babagabo cyane kandi ni bibanza byiza binini bitarengeje 12,000,000 kuri kaburimbo bahamagara ubwo muri KTN Rwanda kuri 0781314 Yesu bw'ibindi turaza kugenda tubigana ko nawo no mu kigano cyacu cyo kumugoroba saa 12 ho kuba turi kumwe na Airtel ndetse n'inzoga nziza iryoshye cyane yitwa Broke Beer yes nubwo weekend nta ikibaho ariko wakajyana mu rugo ukabugahekenya turaje nandi makuru ziri ziraza kwigaragaza ubwo rero ndumva hari icyo twavuga icyo ngicyo tujyana tugana ku mugabane w'Uburayi Uburayi haravuga iki ya ibyo bivuga ni ikipe ya Arsenal yamaze gusinyisha ku mugaragaro kuri hariya mu kanya ratuzima ya Arsenal ya Omar Lekic ni umusore w'umunyatunisia afite imyaka 19 si imyaka 3 n'igice muri Arsenal akavuye mu ikipe ya Etabere ngira ngo wenda benshi bazi Karim Lekic wakinye ikipe y'igihugu Buholandi muri umuna we wakinye ikipe y'igihugu Buholandi ndakinye ikipe y'igihugu ya Tunisia baravukana mu gihe kandi Arsenal yafashe inguzanyo muri banki ya miliyoni 120 zo kugira ngo ihangane na COVID-19 hanyuma nise Mamadou Sakho yamaje kwegera muri uriya musariba watijwe na Arsenal Mamadou Sakho ngira ngo wende uramuze muri Paris Saint-Germain na Liverpool Man U yamaze gusinyisha ku mugaragaro witwa Diarra Amad uno musore w'umunya Cote d'Ivoire kuri miliyoni 40 z'amayero gusa uyu mukinyi akaba wundi yitwaga Traore aza guhindura izina yitwa Diarra mu gihe rero twavuga ko kandi Zidane we rero nyuma yo guhura n'umwe mu bantu bo mu muryango we wari wanduye coronavirus nawe yisishyira mu kato Ugorosha kutazaboneka wenda aramutse agaragaye ko ari muzima yatoza ku mukino bafitanye muri weekend bazaba bakina mu gihe ramose rero ngo atari gukozwa cyane no n'ibiganiro arimo agirana n'ikipe ya Real Madrid mu kongera amasezerano kuko we yifuza kugeza 2023 yari kamuha umwaka utarenga umwe mu gihe kandi yamubwiye ati uramutse usinye ugabanyeho 10% ku mushahara usanzwe ariko akavuga ati njye nabikora ku bwende bwanjye ntabwo rimwe mwabintegeka hanyuma ikindi kivugwa nuko Serie A nayo yifuza kuza kuba byibura bagurisha uburenganzira bwo kwerekana imipira bakaba nabo bajya kuri miliyari y'amayero bagahenda nabo bakunguka ibyo uri kubivuga mu gihe Eden Hazard nta gihindutse munsi Fenerbahce ribuze kuba irimo muvuga mu kiganiro y'abanyamakuru yashobora kuba ari uwayo ku ikipe yari inatsinze bakwiye uriya wa Mesut Ozil Ozil kubona ko byaranze FA Cup rero kuno munsi nuko ngo Ozil arajya muri Turukiya niho hantu agomba kuza kujya gatekana hanyuma rero ku mukino w'uno munsi wa Aston Villa na Liverpool wa FA Cup baribaza niba n'umukino uza kuba kuko abakinnyi benshi na staff wa Aston Villa bahuye na coronavirus uraba byamaze kwemezwa ariko bakaza gushyiramo abana nkuko ikipe ya Wayne Rooney Derby County nayo izabikora ku cyumweru
mu gihe kandi Atletico Madrid ngo Aston Villa iraza gukinisha abantu ubwo na Liverpool profit ikinisha abantu kugira ngo nabazi bamuke babonye ibana bagenzi babo Diego Simeone nyuma yo kuva muri FA muri Copa del Rey nimuvuze rero kuri iyo match birumvikana bajyana na zigenzi zayo birajyana na zigenzi zayo kuko muri siyo yonyine hari muri iki kicu hari n'izindi tuzagaruka no ku munsi w'ejo ubwo nabonaga kandi kandi n'uyu munsi hari match ya yandera nene yabonye ya Liverpool na Crystal Palace saa 3:45 nina bwa Aston Villa ikina na Liverpool Aston Villa yamaze kugaragaza ko kubera Covid yinjiranye bari gukoresha ikipe yabo ya kabiri n'ikibuga cy'imyitozo bagifunze nyine barakoresha ikipe yabo ya kabiri Diego Simeone rero nk'umutoza Atletico Madrid rero iyo FA n'ejo bazakina hari match zigiye zirimo nka match ya Arsenal na Arsenal zakina n'andira na Newcastle United ejo hari match ya Man U na Watford urumva na makipe yatomboye ikipe nto Man City ku cyumweru na Birmingham Tottenham nitwa Marine Marine yavuze ko Tottenham ibatsinze bazabaca amande cyangwa se bazahana abakinnyi Chelsea na Wrexham amakipe ya kimwe cya 32 amakipe aba yatomboye udukipe duto keretse nk'ibuze za Arsenal zabazaguye kuri Newcastle mu cyiciro kimwe nabonye n'izi wenda za Aston Villa na Liverpool na Wolves na Palace aho rero ni mu Bufaransa abambe ni mu Bwongereza tuhave ubwo nta shampiyona ihari ahubwo duhite twigira muri shampiyona y'Abafaransa nabonye yo izakinwa igeze ku munsi wa nyuma w'imikino ibanza barasoza muri no weekend ejo hari match nk'iya Lille na Bordeaux Marseille kwa Dijon hari match nk'iya Lille kwa Nîmes Paris Saint-Germain izakira ka Brest saa yine ejo mbese neza kanyagira Lyon kwa Rennes ahangaha Lyon ni ya siyo ya mbere se Lyon ni ya mbere 39 Paris Saint-Germain 36 yo na Lille aho ni mu France Marseille ni ya gatanu gutyo ahubwo ino match irakomeye ya Rennes na Lyon kuko Rennes ni ya kane Lyon ni ya mbere kandi Rennes iri mu rugo aho ni muri shampiyona wa Faransa imikino yose ejo uko ari 10 kuri wa gatandatu bapfundikira imikino ibanza Serie A y'Abataliyani nayo ejo hari match eshatu ni izindi ejo bundi Mirase izakira Torino ejo abakunzi ba Juve izakina ku cyumweru yakira Sassuolo saa 3:45 tumva ari ibyo bikomeye bihari Inter na Roma ni match ikomeye yo ku cyumweru iyo niyo izabikomeye Mirase iracyari ya mbere ikurikiwe na Inter irusha inota rimwe 3:36 Juve yaje yageze muri enye bifite 30 yayo n'ikirarane cyayo umva ko yaba yaje niko bimeze rero shampiyona ibura imikino nuko ngo iyi weekend nivamo arabasigaye match ebyiri ngo nabo bapfundikira imikino ibanza ahandi muri shampiyona y'Abadage baraba bakina umunsi wa 15 biranaryoshye uyu kuri uyu wa gatanu saa 3:30 Mönchengladbach irakira Bayern Munich Gladbach ya karindwi yakira Bayern ya mbere n'akamace karyoshye ari kumva Bayern kuri izi kipe ni nta mpuhu igigira ubwo indi match iremereye ni ya Dortmund na Leipzig kuri uyu wa gatandatu saa 1:30 kwa Leipzig n'akamace kazaba kari atake kabisa n'imiriro izamu ku izamu izi nta mirimo ihagaze ishyiramo Leipzig Dortmund saa 1:30 zo kuri uwa gatandatu Bayern Munich rero binje mu munsi wa 15 ari ya mbere irusha abiri 3:33 irusha abiri Leipzig Leverkusen ya gatatu Dortmund ya kane ahandi hari gahunda za weekend ni muri Espagne nk'ibisanzwe shampiyona yabo baraba bageze ku munsi ubanza baraba bapfundikira imikino ibanza muri rusange tutarebye ibirarane tumva ariko bimeze kuko hari match hari kipe zakina imikino 18 nka Athletic Bilbao
nuko ngo ni ikina mwe no weekend yo na za sociedade zero zirangije imikino yo kwishyura ariko ubwo harimo ibirarane birumvikana uko gahunda iteye umuntu yareba match eshatu muri Espagne buryo hari Real rizakina ryari Barca ni ryari Atletico Madrid ni ryari Atletico Madrid na Bilbao ejo sa 11:15 ni match iryoshye Atletico Madrid na Bilbao hari na Sevilla na Sociedad mbere yaho hari no munsi Celta Vigo na Villarreal ariko Real irakina kuri wa gatandatu saa 4 kwa Osasuna yes izahikuras Osasuna niyo yibanziriza ya nyuma Real yagombye kujya kwasa igikenyeri naho Zidane avuga ati sazatoza cyangwa sazakimukata ubwo ndumva ari icyo twavuga abakunzi ba FC Barcelona ubarebere nabo bafite match ejo kuko nibo bazabanza Barca izakina saa moya n'igice kwa Granada nyuma Real itikurikiraho kwa Osasuna ya kanyiza akaba nawe hari araje tubwire ndumva ntari yamaguye amakuru y'Iburayi andi y'Iburayi nuko Simeone yamaze guteza akabazo nyuma y'abavire muri Copa del Rey avuga ati iki gikombe gihora kitubabaza cyane tukivamo ariko sinzi umwaka utaha nimba mpari uko tuzabyitwa akaba ati se yabagiye kugenda uno mwaka nurangira w'imikino imugere Inter Miami yoro ya David Beckham amaze kuba batandukana n'umutoza wayo twa Diego Alonso mu Argentine nayo umutoza wa mbere no kipe yagize kuva yabaho Diego Alonso nyine twamvugaho ni mugoro ko bashaka gusimbuzwa na Firinevo ariko Firinevo ni yanga kuzatoza ikipe yabongereza izatewe imikino Olympique twabonye ko abayapani bavuga ati zaba rwose nubwo kuri ubu nawe watangiye no bari muri COVID confinement kato ku kwezi kukugwa mu rugo ariko mu kwezi kwa karindwi bati rwose ino mikino igomba kuba bagira umugire mu ngenge imikino Olympique nizasubika inshuro ebyiri ato abayapani turiteguye cyane Nawe nawe ngo ntabwo ateganya kugura muri uko kwambere. Bavuga ngo se ngo ufite ikibazo muri defense ngazakora yavuze ati wapi. Ya mukanye turazitwa kirekanye zo tugana ku musozo w'iki kiganiro. Dushimira KTN Rwanda. Kanyizo sinzi bamenye ko muri KTN Rwanda ubu ngubu bafite ibibanza none twa mutuvuga iby'urusororo ejo bundi. Noneho bazanye ibindi se? Bafite ibibanza biteye ubwoba. Kahota. Bafite ese usibye irisororo na za Kicukiro nabonye bafite ibindi arahandi bazanye ibindi bigurishwa reka ndebe favorite niba yatubwiye uko ibintu byifashe uramuzi se ari muri KTN yitwa favorite iryo zina riri kwiranga muntu favorite ubwo ni ukuvuga ngo agashya muri KTN Rwanda nuko bazanye ibibanza byiza cyane biherereye muri zindi rugana amasizi kuri 12,000 n'ahantu wabona ikibanza wifuza cyo guturamo kandi ahantu nyine hafite view umujyi w'uburuzi nk'aho umujyi wari uwawe ubwo guhamagara KTN Rwanda kuri 0781314 14 abataramu bagiye bakubwira ati niwe ati yabashinze marine umutara mutubwira Vice Chairman wa IPR yati mindo ko muyozi zirabaye tumura APR tumva ari ibyo ati uyu nawe ati ese umusigire niwe usimbuwe na Michel oya ako uriya ari umusigire ati yes yungu tunamushimira cyane ni Mose Mfizi yatubwiraga ati ni uwo muyobozi mushya yitwa Filimini ntabwo ari Filemo ibyo ndatwavugaga cya gihe ibyo byaje kuducanga ariko hari abataramu barimo KNC bahise batunga okay kubera izina izina rito cyane akantu gato ati yahoze ayobora abasirikare barwanira mu mazi anayiwe na Marine na FC birumvikana iri munsi ya Marine Regiment ubwo twagira ngo turezimire mu kuko uvuye we ku cyicaro cya IPR ni nabyo nazindikiyemo n'abantu badukurikiraga mu kanya gato nuko nababwiye iby'ingenzi twaganiraga ubwo rero yari press conference cyangwa se ikiganiro n'abanyamakuru cyateguwe n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR bugaragaza impinduka zabaye mu buyobozi twagiye tunagarukaho wenda iby'ingenzi twagiye tunabigarukaho mu kiganiro nuko Meja General Mubaraka Muganga yasimbuye afandi Musema Kweli usumaze iminsi ayobora ikipe ya APR cyangwa se umuntu yavuga n'imyaka byumvikane ko ubu chairman mu ikipe ya APR ni afandi Mubaraka Muganga nyuma y'imyaka 19
Zanu yaravugaga amaze ari vice president mu ikipe ya APR ubu ni president wayo hanyuma amaraso mashya ariko yavuba reka mvuge imbyite gutyo kuko n'undi ni umuntu twavuze ko yahozemo ni uyu uyu afande Firmin nkuko ngavugaga mu kanya gatoya Firmin brigadier general yego ni brigadier general rero akabaje ari vice president mu ikipe ya APR akaba ari zimwe mu mpinduka zaba undi muntu mushya waje mu ikipe ya APR ni Masabo Michel we aje ari esigi mu ikipe ya APR n'umunyamabanga mu mushya w'ikipe ya APR ubwo byumvikane ko rero asimbuye Lieutenant Colonel Sekaramba wagiye mu butumwa bw'akazi hanze uziko wari amaze iminsi ari esigi wa APR aza kuvaho aragenda haza umusigire eto mpenzi akaba nawe rero akuyeho hakaza rero uyu mutara mu Masabo Michel akaba rero akaba haje yarabikwiye kuvaho Hanyuma undi ugiyeho rero nubwo tutamweretswe ni Lieutenant Colonel Rutebuka niwe azaba ari umushinzwe amafaranga cyangwa umubitsi w'ikipe ariko ntabwo tumweretswe ubwo rero ntizo mpinduka zaba mu ikipe ya APR mu bijyanye n'ubuyobozi ubwo ibindi tubwiwe nuko abantu bakitega n'impinduka zaba mu kadimu k'ikipe ya APR cyane cyane mu buyobozi ntabwo wenda abivuze ku mugaragaro kuko ni ikibazo kamasa yari amubaje avuga ati akademi ka APR imeze bite se bizagenda gute avuga ati mu rwego rwo kurerera igihugu ndetse no kuba twa produisa abakinnyi benshi nuko mu minsi imbere mushobora kuzatunga urwenda hari izindi mbaraga zije mu butoza bw'ikipe ya akademi ka APR ubwo avuze ko rero tuzajya duhora tujya muri press conference bitewe n'ibishya bizagenda biza kuko ni nabyo ngira ngo wenda by'ingenzi vugiye hariya kuko nka kiriya mubazaga cya rwatubyaye ni ikibazo cyakibajijwe avuga ati ari mu bakinnyi bavuye hano muri APR neza nakenerwa azaza ati n'umutoza naragaza ko amwifuza atari ku ngubu nkeka ko tunabyumva kuri radio namwe mubivuga ko ari umukinnyi uri gukina hanze y'u Rwanda ati kandi natwe icyo twakwishimira ko twabona umukinnyi w'umunyarwanda akina hanze y'u Rwanda ati rero ubwo bibaye ngombwa yagaruka atari ku ntago biri mu mibare ntago ari mu bifuzwa ubwo wenda ibyamuha interview n'ibindi bijyanye n'ibyavugiwe hariya twabibara cyangwa ibiganiro byacu bitaha numva ari iby'ingenzi ikipe ya APR yagaragazaga hariya ku biro byayo n'ibyaye n'impinduka zabaye mu buyobozi bw'ikipe ya APR ndumva ari ibyo ngibyo by'ingenzi kureka twifuriza amahirwe amasabo bashya kuko urumva APR gahunda zayo ziba ari ukutwara ibikombe bicaracara mu karere mu gihugu mbere na mbere ubwo ni shampiyona n'icy'amahoro ibyo ni ibisanzwe Sekafa nayo bayitwaye yabaye kuko iba gake no kwitwara neza mu ruhando rwa Afurika ari naho ruzingiye niho hantu itaremeza abantu nayo itekeza kubwa itariyemeza ubwo rero aba bashya bakwibaza ko ari afande Mubarak umaze imyaka uvuze ko ari 15 ari vice perezida mu icyo gihe cy'imyaka 15 ibyo bintu ntibarabikora hari uwo mutaramu wundi ujemo afande Firmin bayingana brigadier general yabaye mu mupira muri Marine FC no muri APR yahabaye kera muri za 98 buriya rero urumva ko nawe agomba kwitekereza ati se ni irihe banga twakongeramo iki kidasanzwe kuko nicyo gikenewe ubundi urumva ni ibyo ngibyo dash mu masegonda make cyane araba tugezeho tumva twabararikira nimugoroba rero saa 10 n'ebyiri za samanya ndetse n'ikinyobwa kiryoshye cyane cya Brock Beer saa 10 n'ebyiri tunabwira AS Kigali itsitaye ku ruhe rutare cyangwa itsitaweho ubwo gorumahiye itsitaye ku ruhe rutare rwa AS Kigali ibyo byose rero ni kuri uno mugoroba saa 10 n'ebyiri kuko tumbure ni mu kanya gato saa 8 nakoze cyane mwese mbarimo dukurikiranye nakoze cyane mwese mbarimo dukurikiranye nakoze cyane mwese mbarimo dukurikiranye nakoze cyane mwese mbarimo dukurikiranye